Ndagusuje wowe ukurikiranye Fofo TV Show muri kano kanya. Reka nizere ko mumeze neza. Mahoro y'Imana akomeze abane namwe mwese, inshuti zanjye, mwe mudahwema kunkurikirana. Abantu munkurikirana muri ab'agaciro, ndabakunda pe. Reka mbe ikaze abantu bageze hano kuri Fofo TV Show ari ubwa mbere, nimwiyumvemo ikaze kandi mujye mukomeza mubane natwe, mudukurikirane, tujye dukomeza tubane. Nimba aribwo bwa mbere ugeze hano, kora subscribe, sibyo? Kora subscribe. Ubu ngubu tugiye gutega igitenge. Ngiye kubereka ukuntu twatega igitenge tugasirimuka, tugasa neza. Turatangira dufata igitenge cyacu, sibyo? Ntabwo nari mperutse kubaha intego z'ibitenge. Umwana hari mpagurutseho gato. Ntabwo twari duherutse gutega ibitenge, ariko naje kugira tugitege. Turafata izi nguni hamwe, igitenge nyine kiba kiri gitoya atari mu butambike, tuzihuze. Muraza kwihangana nimwumvamo amajwi y'abana. Murabizi ko turi mu kiruhuko, turi mu kiruhuko kandi ntitwareka gukora, sibyo guys? Rero mwihangane. Okay. Turafata igitenge noneho tugishyire ku mutwe aho nakwicara. Ubu iyo ngiye gukora mugiye kugenda amaguru. Tugiye kugenda dufata gutya, dukora uturinda. Mbabwire, udashoboye gukora uturinda gutya ku mutwe, ushobora kubigenza gutya kambikwereke. Udashoboye kudukorera ku mutwe, sorry, reka ngire gutya kamera ubashe kubibona. Urambura gutya ku meza, sibyo? Hariho kuri kubikora nsanze hariho abantu uhina gutya, sibyo? Reka tubikorere ku meza kugira ngo nawe ukurikirana Fofo TV Show wazabigerageza. Nkwereke uturinda tugiye gukora. Ni ukugenda udusumbanya, uri kureba gutya, ukongera ukegura hano. Ukegura gutya y'amarinda, n'aha ngaha ukongera naho ukongera ugakurura. Ibintu byose kwiga ni ugushobora, sibyo? Nawe bigerageze, kwiga ni ugushobora, kwiga ni ugushobora. Nshuti yanjye, witerera iyo ngo birananiye. No niki kikunaniye? Ntabwo birebye uko mbigize, ntuzamure kugira ngo nabashe kubona ku mutwe. Sinzi. Turahita tugerageza ubundi buryo hano, noneho twambaye uburyo aya marinda turi buyafate nayo akaza na hano, tugerageze kugenda tutwegeranya. Ndabitunganya. Aha mpite ngenda ngeranya nsa nkukururamo aya marinda, nzane ntebereza aha. Ngere ntebereza uri kubibona guys uko mbigize. Noneho aka ntabwo ntashaka ko gahinduka, ndagatebeje sibyo? Urabona iyi nsokozo hari indi ko tumaze rero igihe mu nsokozo, iyi ntego urabona hari iyindi ntego watega itari iyi. Kankwerekera n'inyuma, ndeba inyuma uko bimeze ahangaha, uko biba bihagaze. Ngaho mbwira, uramutse ugiye mu nzira umeze gutya, ntibavuga ati uyu mumama ni umusirimu? Ndagushimiye rero we wakurikiranye Fofo TV Show muri ino ntego yacu twateze. Imana mu ijuru ibahe umugisha mwe mudahwema kunkurikirana. Nimba utarakora subscribe, kora subscribe aha kuri Fofo TV Show kugira tuzajye tubana mu biganiro by'ubwenge tugira hano kuri Fofo TV Show. Ndabashimiye rero, ngaho mugira ibihe byiza, ndabakunda, Nyagasana akandusha. Bye.